Kuki mubyemeye ko bazibira? Umva, umva, umva. Umuntu wamutsinda ukifuza ko ajurira. Hemera abacamanza, ntihemera abo baburana. Twebweho ntitubyifuza ko bajurira. Ariko icyo kibazo hari umuntu muzima wakibaza ashaka? Uriya mwana akagira inka n'abana sha, ni ukuri pe. Yewe. None se sha, yewe mwana, umuhaye amata menshi iwanyu ntabwo bari bugukubite mwana? Iwacu ntacyo bantwaye, amata yaguyemo imbere. Yesu ntabwo aza mu muvundo kandi nta nubwo aza mu rusaku. Haleluya! Reka dusenge. Mana ikomeye, aba bantu rwose baje gusengera muri ubu butayu, ndagusabye ngo bakome umugisha wawe, uzabahe kuramba, uzabahe na diporome. Kandi uwo mwanzi Satani yaraturogoye, kandi uzabahe no kugira ingo nziza igihe bazaba bageze abagabo. Ibyo tubyamaje mu izina rya Yesu. Amen. Bazaba abatindi, bamwe bazabaho, abandi bagiye kugira isororo. None se ko bimutunguye, umuhembe igare nye? Ubwo nyine nsanze wicaranye na mama wawe, ubwo niwe ukunterereje. Sinabonye se wicaye ugurira umukunzi. Urimbwa. Kandi Umugabo wishakiye ibyo. Nyine ishyira mu bikorwa uri Umugabo wishakiye.